banje kubasuhuza kandi nabifuriza ibihe byiza. Kristo bavandimwe, Kristo yaza kuzwi. None tujye guhimbaza batisimu uko tuyironkeramo za ngabire za Yesu Kristo zatumye aza ubwe kwigira umuntu kwifatanya natwe burya yagiraga ngo agire inyongeza duha y'ubuzima bwe izatuma dushobora kwambuka ikiraro cy'urupfu tugana kwa Data. Naho ubundi atadufashije twakomeza kuba abacakara b'icyaha, twakomeza kuba abacakara ba kamere muntu, byaturushya kuzagera iwacu h'ukuri. Kandi Nyagasani aturema, ntitwibuke ko ataturemeye gutura hano. Umukristu wese iki cyumweru yongera byibutse. Hari igihe nitegereza abantu nkabona abantu uko imyaka igenda iza, niko ugira ngo barateganya kuzatura isi igihe cyose. Ukabona uko abantu bagenda batera imbere, niko barushaho gukunda isi cyane, bagashaka kuyigundira, ariko ntigundirika, kuko irashishimuka. Hatari ya kufa rero ni ukwitonda. Abantu uko mu mufuka hagenda hazamuka, nako bagenda barushaho kumva bagomba guhamya ibirenge ku isi byashoboka bakamera n'imizi. Ariko mbabwiza ukuri, ntabwo murimo Kigali. Abambere baraje barayisiga, n'abanyoro barayisize, natwe tuzayisiga. Urumva? Umukristo w'ukuri rero agomba kwibuka yuko icyabaje Yesu Kristo kikamuzana ku isi. Nubwo twashoboraga kuba muri ubu buzima, twacumukura tuvuye muri iri cumbi, twarangiza ubutumwa turimo, tukazasanga twararuhiye ubusa. Nk'uko mu Kinyarwanda bavuga ngo kuruhira ubusa nk'ingati imere. Ikikorera, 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 wamara kugenda nk'ikilometero cyose wari utuye nk'inzoga z'abageni, ukajya kumukumva ki bum. Nta kibi rero nko kuzimenera imbere y'umuryango. Abakristu benshi natwe dutangiye kujya mu rwego rw'abo ngabo, dutangiye kujya mu rwego rw'abo ngabo, abantu bakunda isi kurusha uwayiremye, abantu bakunda iby'isi kurusha ubitanga, abantu bakunda ubuzima bwabo cyane, bagatanga siranse, bagatanga ubwishingizi, bagakora iteganya, bakagira gute, ariko ntibakunde ubutanga, bakamushyira ku ruhande. Ibindi byose bakabashobora kubipangira, bakabishyiramo n'imbaraga zabo, bakabishyiramo n'imitungo Imana yabahaye, byose bakabishyiramo, ariko Imana bayishyize inyuma y'urugi, bajya no kuyiha umwanya, bakayiha amasogonda abiri. Ku izina ry'Imana Tatana n'Umwana Mutagatifu, amen. Nyagasani Imana turagushimira, amen. Birarangiye, dukomeze umunsi mukuru, dukomeze. Uyu munsi rero Nyagasani arashaka kutubwira yuko rwose adukunda, kandi ko umunsi mukuru awudushakamo ibyishimo, nibyo yatugeneye, ndetse nubwo tudashobora kubiheraheza muri iyi si, hari aho abitubikiye bitazazamo kidobya. Niyo mpamvu ku cyumweru cya kabiri twongera kumva ukuntu inshuti za Yesu zishaka gukora umunsi mukuru nyabyo zidashobora kumushyira inyuma y'urugo. Ntabwo zishobora kumushyira inyuma y'urugo. Uyu munsi mukuru ni umunsi mukuru w'ubukwe, ariko mu by'ukuri ni umunsi mukuru w'ubuzima, kuko ubukwe nibwo bukomokaho ubuzima. Umunsi mukuru wawe rero ubuzima bwawe bukuryoheye, ndagira ngo Nyagasani arakubwira ngo ntabwo buzaryoha igihe cyose
niba utabumbumiyemo. Joshya uryoshye uryoshye ariko divayi izashira. Kuko mwakumvise. Iyo ngiyo navuga ngo ni ishuri rya buri muntu wese. Nta byishimo bya hano ku isi bidashobora gushira. Ntabyo. Na ushobora kunywa divayi ngo ihore mu icupa. N'umunyarwanda yavuze ngo akaryoshye ntigahora mu itama. Burya abayahudi n'abanyarwanda nyina ubabyara n'umwe. Turasa cyane. Ugerageze urebe ikintu cyose watangiye wumva ufite ibyishimo. Hari aho ugera ukumva bya byishimo bitagihari cyangwa se bitanagihagije. Ni ukuvuga rero iyi divayi y'ubuzima nyagasani yaduhaye ni ukugira ngo koko ituryohere. Kubaho ni byiza ariko kubaho utabanye n'Imana bigeraho bikaruba, kubera yuko ibyishimo bya muntu, ibyishimo by'isi ntabwo ari ibyishimo bihoraho. Ibyishimo byo ku isi umuntu arabinywa akabinywa akabinywa bikageraho ukumva birashize, ukumva mu mutima hajemo icyuho, ukamera nka bya bibindi mwumvise muri bwa bukwe byari birimo ubusa. Baranyoye baranywa bajya kuvuga ngo ibicuma, ariko icyo gihe bakoreshaga inkongoro. Bagiye kubona babona nta gisigayemo, barebye imbere barebye hino babona nta gisigayemo. Rero kubera ko Yesu yari yazanye n'abigishwa be simbizi, bagomba kuba yari yazanye abigishwa benshi bakazimana. Ntabwo mbizi, ariko rero nyir'urugo nyine yari agiye kubona ikimwaro. Yari azi ko afite inzoga nyinshi. Nanjye nawe hari igihe twizera yuko cyangwa twiyumvisha yuko twihagije. Njyewe n'ibyanjye turahagije, njyewe n'umugore wanjye dufite ibihagije. Dushobora gutumira abantu bose dushaka, tukabaha icyo dushaka, tukabajyana aho dushaka, no mu gihe dushaka. Muzaze kubona ari mahoro nawe. Bwa 2019 ariko. Ya 20 mutazanyishyuza. Murumva ukuntu umuntu uko ye yumva ukuntu agenda nyine yumva ibintu byose abitegeka. N'aka kagabo rero kumvaga ibintu kabitegeka gatumira inshuti zako, amahirwe kagize. Nuko kati bagiye gutumiramo Yesu. Yesu ahageze rero na nyina adufite amahirwe nubwo tutazi kuyabyaza umusaruro. Uko bagatumiye Bikira Mariya, Bikira Mariya yanga kujya mu myanya y'icyubahiro. Kukanda ko mujya mukazirikana yanga kujya mu myanya y'icyubahiro kandi azi ko ari nyina w'Imana. Abantu ntabwo bari babizi ariko we yari abizi. Kuba yari abizi rero yashoboraga no kubigendera. Ariko ntiyabigendera, aragenda yigira mu gikoni. Kuko kugira ngo amenye ko inzoga zishize ni uko yari mu bahereza. Uko yakabaye umuja w'Imana nako yakomeje no kuba umuja w'abantu. Twebwe bite? Twebwe niyo twavuga inshuro ijana ngo ndi umuja wa Nyagasani, ariko dushaka kuba ababosi, dushaka kuba abapatoro. Reka ya ndirimbo yaroti kera ngo banyita patoro sha. Buri wese akumva nyine ikimubyimbya, icyumba nyine bamwubaha akumva ari gifite agaciro. Bikira Mariya siko byagenze, yaragiye ageze mu bukwe, niba yari yaje yambaye umushana na simbizi awukuramo, arangije arakenyera arakomeza. Abonye ishize arahangayika, aragenda ajya kubwira umuhungu we, kugira ngo agere aho Yesu yari yicaye. Cyabaga ari ikizamini gikomeye, kuko abagabo n'abagore ntabwo babaga bari ahantu hamwe. Kugira ngo umugore agere aho abagabo bicaye yonyine, agere aho umwigisha yicaye, byabaga ari ibintu bikomeye. Akenshi niba utekereza kuri iyi vanjiri nkomeza ntekereza gashaka gukurura ukuntu Bikira Mariya yari genji kugira ngo hagere ko byari bidashoboka.
ntagari by'ubu ngubu nyine abagore bafite umwanya wo kujya ahantu hose iki ntabwo byashobokaga niba yaragiye rero akanyagira cyangwa ndakora kugira ngo Yesu ahindukire ntabwo nzi ukuntu yabigenje ariko icyo nzi ko ni uko yakoze uko ashoboye akamugeraho Yesu akamubona Yesu akaza Yesu akaza agasanga nyine natwe bikatwigisha yuko za mbaraga dushyiramo twikorera twagombye no kuzishyiramo dukorera abandi uwo ni umukristo w'ukuri nuko Yesu ahageze rero aramubwira ati wari uzi n'ikindi divayi mwazimaze ati bigenze bite ati zashize itoro akajya asuka ati ntajya usigaye ati none ibyo tubigendemo dutenge nawe ko turi abatumirwa ati mama nawe arantangaza ibi abyitereye mate arimo arahangayishwa n'ibyo bandi twiza twaba badutumye niba zashize se nyine bigende bite nuko Bikira Mariya nabwo yari azi umuhungu we ahita amwihorera ahita abwira abandi ati icyo abwira mu gikore tubwo narikocoye arigende amaze kugenda Yesu nyine abonye nyine agiye Yesu aravuga ati ese mama ari umwe tereka mfe kugira ikoko nabigenze ahita abwira abandi ati mushyiramo amazi muri bya bindi byanyu birimo ubusa mwajijemo bashyiramo bamaze gushyiramo rero Yesu arongera aravuga ati mudahemujya n'umuherezabukwe ntabwo navuga rero ufite ukwemera urabona abantu batumiwe ntibarangira urugo barakubwiye ngo shyiramo ngo ibyo bavuga ngo ubyemere basukamo amazi nabo baradaha ngo wajyanye mu tegeko w'ubukwe amazi buriya bugabo bwari bufite ukwemera ariko wowe ufite ibyemezo byinshi cyane by'uko Yesu yapfuye akazuka akabonekera abantu ukumva ngo Bikira Mariya nawe yarabonekeye abantu n'ikibe harahagera ariko ntabwo uremera nta bugabo nta n'ikintu kimwe bwari bwari gusigisha mu gihe cy'amera bwe ngo icyo wabwira mu gikoni umwana wanjye ndamuzi bwabonye ukuntu na Bikira Mariya yari yizeye uravuga ati ibyo ari byo byose ariko ukuntu kuko bwabonye ukuntu umugore yizeye ati ibyo ari byose harimo akantu tu baratera bajyana umuherezabukwe umuherezabukwe asomye ati babona akanuye amaso aheza bati kapisi noneho arahindukira arongera asomaho bwa gatatu arahindukira noneho atangira kuvugishwa ati abandi batanga divayi ryose mu ntangiriro bamara gusinda ukabaha ibyo ubonye byose by'ibiroho atari ko wowe iyo watanze kuva mu ntangiriro niko ugenda uzana noneho iryoshye kurusha nguwo Yesu rero Yesu ugomba kuzana mu buzima bwawe kugira ngo bwa kwa kumwe no kukuryohera azatume buryoha kurushaho nugera ahagomba kuvanamo icyanga nugera hahandi abandi hakubita hasi we azakuzamure noneho abantu bajye bibaza ati kuriya muntu ko yagombye kuba yarikubise hasi niki gituma agitera intambwe ashimitse nuko afite ibanga afite Yesu mu buzima bwe bavandimwe rero mwebwe mwazanye abana kubatizwa ndashaka kugira ngo mbingingi nimureke twemere tube abakirisitu aba bana mwazanye mureke kubakorera imihango nk'uko bamwe mu babyeyi banyu bagiye bakora imihango gusa bamara kukabatirisha bakongera bakisubirira mu buzima busanzwe nk'uko mubivuga bagakomeza bagakora ibyo bashaka bakazakagarura bakagura imyenda ngo baje kugahisha ukaritsiye kazi ukaritsiye ibyo ari byo akwida ariko nyine kagomba guhabwa ukaritsiye kakambara kimwe n'abandi bose mugakora umunsi mukuru mukarya mukanywa za divayi nk'uko mwumvise nyine ariko Yesu atarimo mukajya mukagarura kaje gukomezwa bakagakomeza mukongera mugakora iminsi mukuru mukamwambika neza usibye kumwambika neza usibye kumukorera umunsi mukuru nta kintu na kimwe cy'imana na kimwe ku babyeyi bamwe baba bakoreye uwo mwana na kimwe akaza no kumubatirisha abe n'akadari wenda n'agasaraba yamwambitse byibuze ukazamwibutse ko yabatijwe mwana kamwe tujye kumwambika kositimu
iyo kabara gahinje kakadishika costume gahinje munzani uracuritse ibyo rero nibyo bibyara kubona buriki a mu kiriziya ya cette famille bakomeza ariko kiriziya ya cette famille nkijya yuzu ni ikibazo gikomeye ni ikibazo gikomeye cyane ubundi uko ibintu bimeze twagombye kuba tumaze kubaka nk'izindi kiriziya nk'eshatu muri cette famille tuyifite igisozi tuyifite yewe na hano hepfo twagombye kuba twarubatse indi nkurikije umubare w'abantu bakomerezwa muri iyi kiriziya ariko iyo umuntu akomezwa ngo agahabwa zangabire mwumvise ngo zigomba gukoreshwa zikoresherezwa abandi siko bavuze ahita zijyana mu isoko sibyo nta nubwo ari rya Nyarugenge byibuze nari na Kiruhura kajya kuzigurisha ubuntu umva kujya kubona ukajya kubona wa muntu waje gukomezwa ni we ngiye kumva ejo bundi nkazamubona kuri radiyo arimo gutendereza arimo kuvuga ibintu ntazi aho yabivanye ari ukuvuga ngo ibintu by'ukwemera ngo nanjye ngo ntikwigisha ngo mwababyeyi mwagira ngo imana imana ko iba yaguhaye umwana ukaza kuyibwira ngo uje kuyimutura hanyuma iyo umaze kuyitura uwo mwana wowe ukora iki ukora iki ndagira ngo uyu munsi buri gihe iyo ngiye kubatiza abana ikibazo ndakibaza ntuzi ariko si ubu ngubu bizagarukira hehe ubu kiriziya ya cette famille izaba ari igitete urutete muraruzi ntabwo ntabwo urutete muruzi tupfa kuvuga ikijerekani cyapfumutse ubu kiriziya ya cette famille kizaba ari ikijerekani bapfumaguye basukamo amazi ntijye yuzura icyo kintu mukibazeho ubu ngubu ababyeyi basabye abana kubatirisha harimo abandi bakomejwe ariko abo bana bakomejwe mbahamagaye ngo bahaguruke ntabwo bahaguruka muzi impamvu batahaguruka se nuko ntabahari nuko ntabahari noneho mukwibaza se aya masakaramentu mwumva ibyo ari byo mwumva ibyo ari byo ubu izi misa duhora turirimba mwumva agaciro kazo turabyumva simvuze ngo mube abamarayika sibyo simvuze ngo wenda mube n'abatagatifu ijana ku ijana imana izabitagatifuriza ariko byibuze ibyo murimo mubihe agaciro niba wiyemeje kuba umukirisitu gatolika n'abawe batoze kuba abakirisitu gatolika babikunde ukoreshe uko ushoboye ku buryo abikunda ntabwo ari ukuvuga ngo namujyaniye padiri namujyaniye umukatekisite umujyaniye umukatekisite se nyine umukatekisite ngo umukatekisite ngo azamwigishe nanjye muheshe nanjye mukorere umunsi mukuru hanyuma se umukatekisite se yaramubyaye hari ahantu njye nyine gufasha abana bamugaye ababyeyi bakazana abana bakazana abana nta mwajya ubwira ngo ababyeyi mumenye ko aba bana ntababyaye ikintu ubanza mukimenye ntabwo aba bana nababyaye njyewe ni inshuti yanyu niba rero mushaka guteza imbere ababyeyi banyu tuzafatanya ariko udashaka kugira icyo akora afata umuryango asuhuke kuko ntabwo umwana namubyaye ntabwo imana izamumbaze ni mwiza mubaze namwe rero mujye mumenya ko imana iguhaye umwana izamukubaza ibyo byo ntibazi ntakabuza izamukubaza kuko ni wowe yamuhaye si byo iyi batisimu rero muje guhesha twese uko turi aha itwibutse guha agaciro amasakaramentu izo kado imana yiri kuduha kugira ngo tuzikoreshereze abandi tuzikoreshereze kiriziya yayo none ejo n'ejo bundi ukazasanga kiriziya irimo ubusa wowe warapfuye uri kuyirebera niba ari mu ijuru niba ari muri purigatori niba ari mu muriro simbizi kuko ntimuzajye mu muriro si byo wenda muzigire mu purigatori ariko ntimuzajye mu muriro ariko nawe ugerageze ubikurure ukurure nawe umunsi iyi kiriziya ya cette famille izaba irimo abantu 50 kubera iki izize iki izize ko ababyeyi bagiye bahesha amasakaramentu ariko ntibatoze abana ubukirisitu ngo babakundishe ikaba ari kizazira kandi ibyo bizaza si byo sintera amagi ariko y'amahuri ndayamenya none se wavuga yuko
umuntu ashobora gukomeza abana igihumbi sibyo ikiriza nagijyamo abantu barenze igihumbi ikiriza twicayemo ugakomeza abana igihumbi umwaka umwe wa kabiri wa gatatu wa kane hanyuma wareba ugasanga iyo kiriza ituzura ubuse mwambwira ko bigiye birimo kugana hehe abo se sabato none se abakuru nitubyina tuvamo none se nitumara gupfa ko tuzapfa abo ngabo bakomezwa bakagenda bazagaruka bazagarukana none rero mbabwize ukuri igihe kirageze kugira ngo izi mpano Imana iduha twige kuzikoresha kandi tumenye ko ntawe waje kuri iyi si yiziye ubwe aje kwirira umunyenga ntabwo twaje ku isi kurya umunyenga ubuzima buraryoshye ariko Imana yabuduhaye kugira ngo dufatanye